Mpa amahoro, ugenda amahoro, nanjye ngenda aho naringiye. Uranyumva neza? Ntago ibi ngibi byaza gushoboka. Subira mu rugo ujye kwambara. Nawe Yesu Kristo we, ntabwo uri kumva se naho njya? Mungu wangu, hii shangingi wana ndakwishe karabaye. Ubyimba utabyimba ntacyo bimbwiye. Jinjinjinjinji. Ngingi. Jin. Ngingi. Jinji. Mva, ndakwiyamye, va imbere, asoro ufite. Ndakwishe karabaye. Wicanze hano, ariko ngende ikimuga. Ndakwishe. Ngende ikimuga. Ndakwishe. Nkeyiye. Wanze kujya gukuramo iyo kariso wambaye. Naho ikariso ni wowe wayambaye, nta kariso nambaye, kumvikane neza kandi. Wanze kujya gusuka ubutako bwawe. Naho n'ubukwe njya. burangiye. Naho njya. Ntasubira kumwumva. Naho nsubira. Ndakica wallahi. Naho nsubira, naho nsubira.